flora 250 TV uyu munsi rero twagarutse nanone nakagaruka ntago twabicisha irungu ntago twabajya kure ngo dukomeze tubatere amatsiko y'ibintu byinshi kandi ibyo dukeneye kumenya ari byinshi cyane. Rero tubahaye ikaze kuri uno munsi ku muryango mugari wo kuri Flora 250 TV. Robert, Yes, Flora. amakuru yo kwirirwa Makuru ni meza. nguhaye ikaze. Urakoze cyane, nanjye ndishimye kubana nawe. Naza kujya kure hanyuma ngasanga nafatiyeho, dore ko uyu munsi numva dufitemo inkuru nyinshi ziryoshye. Yes. Hanyuma se wowe uyu mugoroba akavura nyuma y'iminsi hari uyu mugoroba Sha, urumva umeze gute? generale, igihugu cyose kimeze neza. Ukurikije imvura imaze kugwa, ahantu hose harasusurutse mu buryo bwa climate. Usibye ko Harubashye. ubungubu ahantu hose nyine nakabeho n'akavura, ariko noneho Ariko hasurutse mu buryo havuyeho nk'igihu cy'umukungugu, niko navuga. ubungubu Hameze kabisa neza cyane. hameze neza. Usibye gusa ko ahantu hose ukata urakata ubona akazungu, ukata ukabona akazungu. Ariko Wowe ntago urimo gukata ngo uhure nawe. Kazungu yabaye nk'icyari ibintu bita cyabaringa. Waragendaga ugera nk'imbere ari nka nijoro, ukabona ikintu umuntu usa nk'uhagaze hariya, ubwo ni igiti gihagaze hariya. Kazungu rero nawe Yabaye yabaye iki? hallucination mu Cyongereza niko bayita abarundi. Kabisa yahungabanyijemo abantu, ariho karabana Ya. twari turimo kuganira arambwira ati sinkubeshya abantu bose ndagenda nkikangamo kari Uyu kazungu. muntu yari ampamagaye arimo ambwira ati vayo hano hari ibyo dushaka dukora. Ndavuga nti uramenye, ndakwinginze. Ataba ari bya kazungu, nti nawe urashaka gukora kazungu Sinkubeshye, koko. abantu bose bahise bagira amakenga no ku muntu wari usanzwe uzi ngo uwo muntu musanzwe mupangana ibintu byose, none arakubwira ukumva bishobora kuba ukundi kuntu. By the Rero way, life is very expensive, kandi burya ubuzima ni urukundo. So utekereza yuko ibyago nk'ibyo ngibyo byakubuza kwibanira n'umuryango wawe, kwibanira n'inshuti, uhita wumva ari ikintu giteye ubwoba, kibaza uwo muntu we afite umutima, afite iki? So ni ikintu Gusa hari ahantu kidasanzwe. ugera wa mugani ugasanga ari ukuntu abantu tuba dutangiye nko kwiraramo, ukumva ibintu byose ni amahoro nta kibazo, ariko akantu kakabaho gasa nkaho kakoroseyeho kugira ngo nibura ubwenge bwongere bugaruke ku gihe, niko nabyita. Ugasanga nibura cya kintu kibayeho kongera gusubiza abantu mu murongo cyangwa se kubakangura. Burya rero Abanyarwanda bari bazi guca imigani nko kuburira. Hari nk'umugani wavugaga ngo agapfa kaburiwe n'impongo. Ni ukuvuga ngo inkuru yavuzwe biki berekanye yuko umuntu naguhamagara utamuzi tinsanga ujye ugira amakenga. Nyako n'ubundi ariko niko byakabaye kuba byagenda. Bikongera bagaca umugani bati inyamaswa idakenga yishwe n'umututizi. Yagwamana. Inyamaswa iriryamiye acecetse, urumva umuntu aratema igiti, aratema igiti ari na nayigera harayitema, kandi yahereye umuntu waje kwituturira ataje Kwica. guhiga akarindiyo yica inyamaswa. Kandi Rero yashakaga ibiti iyi n'inyamaswa nkuru ntiba kongera. inkuru gusa, ahubwo iba inkuru yo gutekereza. Ubundi umuntu ahamagara undi, baziranye mu buhe buryo, bimeze gutya, ni ngombwa ngo ugomba kugira amakenga. Ntabwo twarenganya, iri ni isomo, ahubwo byaba Oya, bitangaje. ni isomo rikomeye. Rikomeye cyane, kuko hari ahantu usanga ukavuga ngo ni twebwe bavuga ko igitsina gore ari twebwe dushukika cyane, ariko si twe gusa. Oya. Kuko rwose umuntu ashaka kuguhamagara ari n'umugabo mugenzi wawe, ari isanzwe ari n'inshuti yawe, akibwira ngo niwe ugiye kwitaba, ugasanga Cyane. ingoma zahinduye imirishyo, rwose niko bimeze. Cyane, rega, Satani ari mu Wagerayo kazi. ugasanga si wa wundi wari uzi akavuga Satani ari ati mu kazi. cyane, Satani imikorere yahindutse. Hari abantu bari mu buryo ashaka ko bakora rwose, bari mu nzira ze neza. Cyane, wasubira ubundi buriya bavuga kuri biriya bikorwa n'umuntu wambaye inyama n'amaraso, aba Oya, ntabwo yabonye izindi bishoboka. mbaraga Yaba zindi yamaze zirenze kuva mu izo. buryo bw'umuntu, yagiye mu buryo bw'inyamaswa.
ibyakazungu reka tubirekere ababishinzwe ndeka twara twabivugaho kuko ni inkuru iri hanze hano irimo kuvugwaho kandi twebwe tutakwirengagiza nkaho tutarimo guhura nayo natwe biratugeraho turabyumva natwe tukanyujijeho rero uyu munsi twe tugarutse kuri story zacu dusanzwe muri no minsi turimo kuvugaho nuko narinyereza umuvandimwe wanjye hano muri karibu mu kiganiro kugira ngo tujye muri mode imwe y'ikiganiro nizera ariko ko Robert murimo kumukunda ibyo arimo kutugezaho si byiza tubwire muri tubwire wari ugiye kwiha amanota erega burya hari yuko abantu bazi Imana cyangwa n'abatayizi buri wese abazi niba arimo abakora ibyiza cyangwa akora ibibi wenda icyo atakora ni ukumenya ikigero bamushimamo mu byiza yakoze ariko hari ikintu aba yumva yakoze aho yane nabyo ntabwo wakwicara hano ngo uje kubwira abantu badukurikiye ibintu utizeye kandi wumva ko bitagirira abantu badukurikiye umumaro ndizera ko ibyo ubuvuga ni iby'umumaro natwe kandi ibyo tuba tuvuga turabizi neza akaba ari iby'umumaro kubyizera ariko hariho n'utabyizera kubyizera akabikora akabona nibyo ahita abyemera ko bya bintu tuvuga ari iby'umumaro kandi ari byiza ya rega burya umuntu akenera gufata umwanya wo kumva yego no gutekereza hari n'abasubira inyuma bagasesengura kunarize akareba akagereranya so ni uburyo bwo kumva umuntu tuvuga umuntu umubwiye ikintu ntukagire urakara ngo kwari kuyi ndamubwira ntabwo yumva ntabwo reti y'umuntu yumviraho umwe ari yo n'undi yumviraho twumva bitandukanye ntukazajye rero uvuga ngo uyu muntu ntiyumva cyangwa yumva nabi hariho n'uwumva utaratangira kuvuga ukibumbura umunwa agahita amenya ijambo ugiye kuvuga exactly hariho n'uwumva haciyemo iminsi ibiri iminsi ibiri akaba ari bwo asobanukirwa ikintu hari ugiye kuvuga so ntukazajye ubwira umuntu ngo uyu ntajye yumva cyane rwose ntabwo ukutekereza uko wumva vuba n'undi ariko yumva vuba ashobora no kubyumva atinze ariko akabyumva cyane kurusha uwabyumvise vuba akabikora nabi exactly uko bimeze rero impamvu tubivuga twebwe twibere muri gahunda ya regime mu buryo bwo kwiyitaho mu buryo bwo kwikunda kugira ngo tujye kuri taye dushaka waba uri umumama waba uri umukobwa waba uri n'umupapa nago ari byiza kungana ko wowe wumva ko wibangamiwemo iyo ubonye ko ugeze mu kigero wibangamiwemo uravuga uti hano ngomba kubigarura nkajya kuri no size rero turavugana n'uwo muntu we ubishaka kujya kuri iyo size abikore mu buryo twatangiye kuvuga birimo n'ukaze ngo ugwe ku kiganiro gato gusa akisubiyeho inyuma aho twatangiye tuvuga kuri no rugendo kwavuzemo ibintu byinshi kandi byiza by'umumaro byubaka witonze ukabisubiramo ni ukuri wakuramo inyigisho nziza kandi yagufasha muri runo rugendo kandi ukabonamo umusaruro mwiza rero tukibivugaho ngaho hariho ushobora kubona mugenzi we akavuga ati uyu nguyu yavuyeho wenda ibiro 10 mu kwezi kumwe undi akavuga ati njyewe uzi ko na bibiri byanze kuvaho aho rero niho twavugiraga ngo imibiri yacu n'imbaraga dutakaza n'ubushake dushyiramo na kwa kundi tubyitwaramo nibyo biduhereza umusaruro ufatika cyangwa se mukeya aho rero tutarabyinjiramo reka tubanze tugacumbikishiriza mu kanya ndaje mbyinjiremo cyane rwose uyu munsi ndabisobanura nsaba umuntu uwo ari we wese kutazajya acisha ikiganiro hagati kujya gisoza kugira ngo akuremo isomo ryiza rishobora kumufasha muri runo rugendo kugira ngo agere ku musaruro ashaka rero Robert ariho abantu ku kiganiro twakoze ejo bundi twavuzemo small rimon rero abantu baravuga ngo bitandukaniye he n'iriya rimon isanzwe n'iriya iyo tuvuze small rimon tukavuga na rimon gusa ubundi bavuga small rimon cyangwa regular rimon imwe cyangwa se regular rimon ushobora kuvuga big rimon ni ukuvuga ngo ziratandukanye imwe ni small indi ni isanzwe ni nini noneho irindi tandukaniro imwe ni ntoya nk'uko twabivuze small indi ni nini mu bunini bwazo cyangwa mu size yayo
ikindi imwe ni deep yellow ni numuhondo mwinshi cyane yego smarowano iya indi ntoya numuhondo mwinshi cyane then iya indi nini isa nkari brighter isa nkaho yerurutse ukuntu yego so ugurumva mvuzemo ko imwe ni nini indi ni ntoya musize zazo yego indi iri numuhondo wijimye indi nanone ni iderurutse yego ikindi indi tandukaniro ni ibyo zishobora kubyara nubwo ngo nkiri ya nini iyo yiswizinze cyangwa ukayikamura yego ishobora no kuvamo ikamuye neza ishakavamo ibiko bitatu cyangwa na bine bya juice yayo ino ntoya yo ishobora kuvamo ibiko almost nka bibiri nyobaguye ku nziza atari bwa bundi bwumiranye ukuntu kandi iyo iranto yipimye ibiri gira uhita ubona n'ibindi birushobora kubonamo bya juice yayo yego test yayo nanone ziratandukanye ira test ya small lemon irimo wasuita na functions zazo ziratandukanye cyane cyane mu functions akamaro kazo icyo zimara cyane cyane no small lemon ifasha cyane cyane nko kugabanya indwara z'umutima ikindi risk ya cancer ikindi nanone ifasha ku awareness kumva umeze neza mu mubiri hari ukuntu kenshi nuko twebwe ntabwo tuyikoresha za target yego hari ntabwo tubikoresha nk'intego wenda uvuga uti ndashaka kwifasha iki wowe uzagenda ukurikirane uyibaze uyifatira smoro wowe ukurikira ikiganiro uzagende uyishake smoro one urebe akamaro kayo nishaka wazana baza cyane cyane abazicuruza bashaka kukubwira n'itandukaniro hariho n'ababa batabizi ariko gusa wenda tuborohereze kuko nka hano turimo gusa biba ari byiza tuvuze ikintu umuntu akagikoraho na research biramufasha kugira ngo amenye ikintu akoresha ariko tuzabibakoreraho tunabereke nyine uburyo wenda turabivugaho gake ndibwira kuri bubivugeho ariko uburyo itangira ikoreshwa naho turabivugaho gatoya hari mu gihe tuzabivugaho birambuye no kugira ngo tubabwire itandukaniro yes okay so ino smaro lemon ukuntu ikoreshwa nayo kenshi urayifata ukayiswizinga ushaka gukoresha ubundi ijya kuba nk'akazeru cyane yego nanone iba ari ma round kurusha iriya yindi nini ibisa nkaho ibumba bumbye ukuntu nk'ipapari iriya yindi so ushobora nayishobora kuyirapa wamara kuyirapa cyangwa ukayiswizinga ukoresheje hari utuma tabugenewe uburyo ukamurishamo juice yayo so ugafata nk'utuyiko tubiri twayo ukadushyira mu mazi y'akaziyaze yego ushobora burya rero nuko wenda abantu batabikurikirana iriya nk'abantu hari abantu baba bashaka kunywa nk'icyayi ashobora no kwimixingamo mu cyayi ariko ku muntu utarimo kuri regime oya cyane kuko burya none se kuko nk'iyisanzwe yindi uzabona hari abantu bayishyira mu byo kurya byo barabikora hari abantu ugira gutya nk'i yabari gitoki batetse akayikamuriramo kuko hari ubu ngubu turi ku bantu bo kugabanya ibiro kugabanya ibiro kandi mu cyane ya erga ibyo biro nicyo kintu akenshi bayikoreshamo kuko ifitemo citric yayo ya acidi yayo ifasha gutwika ibaninga muri zimwe muri calories so kenshi itanga umuco mu kumvuguwe neza mu mubiri iyo wayikoresheje ya nacyo wenda aho ngaho no ku ariho n'abantu twabonyemo bafite ku kibazo cy'anemia
Anemia, exactly. nayo Smarore money iyo irifasha ngiyo kuri smaro anemia. irafasha. Ubwo rero nizere ko wenda nidutangira Nk'umuntu kugenda ugira ikibazo cya anemia, Smarore money iyo yamfasha. ni sawa cyane Iyi Smarore money background yayo ituruka muri China. So yabaye yazanywe n'umunyamerika witwa Frank Mia, actually bayita na Mia Remoni. Niwe wayintrodusinze muri Amerika, niwe wayizanye mu kinyejana cya 20 arayizana. Abanyamerika barayikoresha cyane ino small lemon. Nabonye ikunzwe na cyane. So yarayizanye baranayimwitirira. Umwe muri Amerika kenshi uzumva bayita ngo ni Mia Lemon. So arayizana barayikoresha barayishima cyane, kuko burya Abanyamerika bari mu bantu bakunda kurya cyane nabo. So kubera gukunda kurya cyane bashaka ibintu bibafasha kugenda gutwikuza calories baba binjije nyinshi, bagapfa gushyiramo ikintu cyaba gifite wenda igipimo gito cyo gutwikuza calories ariko nibura. Ya rero abakunzi bibo kuri Flora 250 nizere ko nibura mubyumvishe bifite ikintu bitandukanye, ntago bihuye pe no mu ngano no mu gusa no mu buremere no mu kubirebamo imbere, biratandukanye ntago bihuye. Ya rero uno munsi rero uyu munsi tuje kuvuga ku bintu bijyanye no gutakaza ibiro bikavaho bikongera bikazamuka. Ugasanga wenda hari uwo muri kumwe arimo gutakaza ibiro buri kanya, urimo kubona nyine impinduka nziza, arimo kuzavuga ati nataye ibiro, wajya kwireba ugasanga wapi. Rero mu bintu bizagufasha mbere yuko tuninjiramo, ibintu bizagufasha muri regime yawe, ibyo abakunzi bakuri Flora 250, ikintu kizagufasha guta ibiro byawe, banza wikuremo ama regime yose wakoze, ubaye warayakoze, ubaye utarayanayakoze, we waba uri mu murongo mwiza wo kuvuga ngo ino regime ndiho. Ni iyingiyi ndi kuri uno murongo, ntago ndi burebere kuri uyu, ni njyewe. Kuko regime ni umuntu ku giti cye, we ndi yagutera kuraje yo kumva ko bishoboka kuko ubona ko arimo kubigeraho, ariko igihe urimo kubikora kugira ngo udacike intege, ntabwo ubikora urimo kuri competition n'undi muntu, oya, ahubwo ubikora nkawe kuko hari umusaruro wishakamo wowe nkawe ubwawe. Iyo ubikoze kugira ngo undabone ko wageze ku musaruro, ni hahandi uzabikora bikongera bikavaho bikongera bigasubiraho, nubwo hari izindi mpamvu zibitera. Ariko iyo ubikoze nkawe ukavuga uti nkanje ngomba kubikora kandi ngomba kubigeraho, intego ya mbere n'ubushake no mu mutwe, kuko ari byo bikurimo, n'ukuri ibyo bintu urabishobora kandi ukabigeraho. Uyu munsi rero aha ngaha ngiye gusa nkaho nifatiramo ijambo Robert agoma ambwira ati nibyo. Kubera ko ndumva nigaruriye umwanya wose. Ariko hari ibintu uba wumva nyine wasobanura bitewe n'uko burya twebwe nk'abamamaro ukuntu ugera kumva ikintu uracyumva neza cyane, wenda kurusha uko we yaba byumvaho, ariko nubwo nawe ufiteho ubumenyi. Niyo mpamvu nimuze kuvuga ngo mbega umugore uvuga yihari ijambo, oya, ndenda ngo tubyumve neza kandi tubigendanemo neza rwose. Kuko muri runo rugendo biragufasha, n'ukuri pe biragufasha. Ubu ndimo kwigisha wa muntu, wenda barahari bashobora kuba bari ku ruhande, akumva yacitse intege, akumva regime yayivamo bitewe n'uko arabona wenda haravaho amagarama, haravaho ikiro kimwe cyangwa se icyumweru kikarangira nakivuyeho. Aha rero ushobora kuba ubifitemo uruhare cyangwa se ubikora utabizi. Yes. Ukuntu rero ubikora ni gute? Ariho umuntu ushobora kuvuga ati ni gute uriya yavaho ibiro ngewe nibiveho? Oya, birashoboka ko uwe ibyo asohora ari byinshi akinjiza bikeya, wowe ukinjiza byinshi ugasohora bikeya. Urumva abo bantu babiri baratandukanye, uwasohoye byinshi akinjiza bikeya n'uwasohoye bike akinjiza byinshi, ntago bazahwanya guta ibiro. Ni ukuvuga ngo wowe ubona ko ibiro bitarimo kuvaho, cyangwa se ukabona byagumye hahandi byahakwamiye, cyangwa se ukabona havuyeho utugarama,
kandi icyumweru cyose kirashize. Ni ukuvuga ngo banza ugenzure mu mirire yawe, mu mifatire yawe ibyo kurya, ufata ibiryo bimeze gute, bifite imbaraga zingana gute, n'ibinyambaraga bingana gute, cyangwa se ibyo ngibyo wanafunguye byari ngombwa yuko bifungura. Erega hari igihe ufungura ibiryo n'ubundi ntacyo wataye, ahubwo ukongeramo. Ubu ngubu reka nguhe urugero. Uyu munsi niriwe wenda mvuga ni niriwe nkora akazi kansaba muvume ikomeye, binsaba ibintu by'imbaraga, birasaba hari ibyo nateruye, hari imbaraga nyinshi ndimo gutakaza. Ni ukuvuga ngo ibyo ndimo gusohora nibyo byinshi, nkeneye n'ibindi byinjiramo bikeya kugira ngo nibura mbashe kugira ibyona, nibwo bishaka gutuma njya muri rose, bigatuma nibura ko nibura rose ndimo aho ari sawa. Ariko ntago nakwirirwa nicaye nsohoka mu nzu njya muri salo mva hanze ngaruka mu nzu utuntu nk'utwo ngutwo bitasaba imbaraga, cyangwa se ngo numve ko ari muvuma nini cyane ndimo gukoramo. Ni ukuvuga ngo icyo gihe ntabwo nzaba ndimo kwinjiza ibintu bitari ngombwa mu mubiri wanjye, kuko n'ubundi nta kintu nigeze nakaza. Rero aho ngaho ndifuza ngo mbwire wa muntu, niba ubona ko muvuma yawo munsi rwose isa nkaho ari nayo nta kintu wakoze, kandi disa abantu baba bari mu rugo na muvuma bakoze basonza cyane kandi nta kintu batakaje, umubiri wabo nta mbaraga watakaje, noneho kuko nta umubiri wawe nta kintu ugeze ukonsoma gifatika kugira ngo ugaragare ko urimo gukora, just kumva urashonje. Icyo gihe ukumva urashaka kugira icyo ushirayo. Ni ukuvuga ngo winjije izindi karori kandi n'izindi zitatakaye ari hafi ya nazo. Biba bisaba ngo iyo ushaka kuguma ku biro byawe uri uvuga uti hano niho mwayene, biba bisaba ngo uzi balancing, uvuge ngo ibyo natakaje n'ibyo ninjise birenda kungana, biri balanced, birenda kungana. Ariko niba uvuze ngo ibyo nsohoye ni bikeya ariko ibyo winjise ni byinshi, ibiro byawe bizagumaho ntago bizarenga aho ngaho, cyangwa se ni hahandi hazavaho utugarama duke cyane. Ugasanga ntago biguteye kwishima kandi ubona ko nakutagize, nuko ubikora mu mwanya utari uwa nyawo. Aho ngaho rero niho shaka ngo mwumve cyane, aha ndavugana no kuri wa muntu utarimo guta ibiro cyangwa abona bitarimo kwihuta, nuko tukongeramo ibindi n'ibiturimo bitasohotse. Birasaba ngo umubiri wawe ukoreshe ubashe kugira ibyuta, noneho nibyo ufate bikeya kugira ngo nibura ibyasohotse ari byo byinshi winjije bikeya. Ndizera aho ngaho rero ko muri we muhumvishe. Rero ushobora guhindura ku mirire, ni ukuvuga ngo umuntu ashobora guhinduramo nibura nk'ibintu bibiri. Ushobora kuvuga ngo ahangaha reka ndebe imirire yanjye, ubundi kugira ngo upime neza ibiro byawe, wirinda guhora wipima buri munsi buri munsi. Uvuge ngo ngo reka njye kwipima, ibyo bica intege bitumana n'umusaruro vuba ubona. Ahubwo vuga ati reka nihe icyumweru, noneho icyumweru ndakora muri iyi mikorere, ndaba ndimo gutya gutya, kandi nurebe ngo uyu nguyu arimo gufata ibimeze gutya ngo nandi kafata ibimeze gutya. Oya, wenda uwo mubiri we nibyo ukeneye, kandi ukanabyakira vuba, kandi bikanasohoka vuba, bikanamuha umusaruro vuba. Ariko wowe wabikora bitewe n'umubiri wawe, ugasanga umubiri wawe nubyakiriye vuba, nunakora vuba, nunabona umusaruro vuba. Rero kora regime nkawe. Ubundi gukora regime ntago habamo kwiganana, nta nubwo haba kureba ibyo undi yakoze, ni nkawe ku giti cyawe. Uzi ko nshobora gufata ibintu biri aho ngaho ubona ko nta n'umusaruro byatanga, ariko discipline nabishyizemo, n'imbaraga nabishyizemo, nkati biro kurusha wa wundi uvuga ati regime ni amafaranga, kanabonereho nasubize bano bantu. Hariho abantu nk'abangahe maze kubona ambwira ati bino bintu bimwe ko bisaba amafaranga, nabivuze ndambwa regime nagara amafaranga, kandi koko nagara amafaranga, ahubwo regime ni mu mutwe na discipline dufite nyine dukorera muri bya bindi byose dufata. Discipline ubishyizemo ni ukuri biragufasha guta ibiro. Nk'ubu mfite nk'umuntu amaye ubuhamya ati kare rwose warakoze, ati narabihinduye kuko numvaga nacitse intege nanabivuyemo, atari ko kuntu wambwiye narabikoze n'ibiro, yaryaga iki ibintu bisanzwe kandi bitarimo bya bindi byose turimo kuvuga, na timerike yageze aho
iramushira namurangira ikindi kintu cyo gukoresha, ambwa ati sinana kibonaho narakibuze, mubwira ubundi buryo akoresha kandi bumubyarira umusaruro. Ariko ntago byari kumubyarira umusaruro nawe ubwo atabyishyizemo ngo setting avuga ati ndabitegura kuko regime ndayikeneye. Rero uyu munsi ndifuza guha courage wowe urimo kubikora ubishaka, wowe ufite target yo kubigeraho, nukuru urabigeraho pe urabigeraho. Ahubwo icya mbere ni ukumenya ngo umubiri wanjye ukora gute, icyumweru nikirangira nibwo uzajya kuri wa munzani ukipima, noneho wabona havuyeho ibiro bibiri cyangwa se kimwe ukavuga uti bino ko ndiba bitarimo kunkorera nkuko ntakabikoze. Icyo gihe icyo ukora uhita uhindura systeme. Ukavuga uti iki cyumweru nagendaga muri ino systeme, noneho reka mindure iki cyumweru ndagenda muri ino systeme. Nayo ukayigenderamo kare umusaruro iguhaye. Ubundi ubwo nibwo buryo bwiza bwo gukora regime kandi bikaguha umusaruro mwiza mwiza cyane. Noneho reka wenda navuze amagambo menshi mbabwira uburyo twabikoramo, ariko ndizera ko ibyo byose ari ibintu bitanga umusaruro mwiza. Rero aho akantu nashakaga gukuramo nuri ubwo buryo bwo kuvuga ngo ntacyo wakoze kandi ufite ibyo winjije nta n'icyo watakaje. No kuvuga ngo gerageza umenye ngo umubiri wawe wakoze ute kuri uwo munsi bishobora gutuma ugira ibyo wakira kandi ntacyo watakaje. None se roba ibyo mvuga nubwo nasaga nkuvuga inuza, urumva wowe ibyo uvuga atari byo? Oh yeah, ibyo uvuga birumvikana. Hari abantu bibaza akavuga ati kuki ibiro byanjye bihindagurika, yego ups and down, umunsi umwe urabyazamutse undi bikongera bikamanuka undi nta kindi kibitera. Diet, the diet balancing y'ibyo winjiza n'ibyo usohora niyo itari balanced, ntabwo iringaniye. So kuringaniza rero kugira ngo ugabanye ibiro bisaba kureba urugero urimo ukoreramo, urimo urafata iki, nujya no guhindura ufashe iki kigabanya. Kuko iyo ushobora tuvuge nk'urugero ukarya salade ugashyiraho ikindi kintu runaka, ejo ukavuga uti ngiye ku kawunga ngiye ku muceri, ugasanga ibyo urimo ufata wowe ntabwo biri constant. Bimwe uyu munsi winjije wenda karori ijana, ejo winjije ijana mirongo itanu, ubutaha winjije mirongo inani, sofa urumva ko ibintu bishaka guhindagurika. Hari umuntu ugira guca akavuga ati mu gitondo nari mfite ibiro ijana, none dore nsanze bibaye ijana na bitanu, bisanze wenda nimugoroba nari mfite ijana na kimwe. Ibyo birashoboka cyane bitewe n'iyihe muvuma wakoze, n'iyihe siporo nibura, kuko buriya siporo nayo ni ingenzi mu byo waba ukora byose. However much urimo ukora regime, ubukeneye ka jogging, ubukeneye just kugira ngo ukore iyo movement nk'abantu noneho bo birirwa n'umunsi wose bitarimo, mbashishikariza ari amazi y'akazuyazi cyane. Ari amazi y'akazuyazi rwose tuyiteho, ni meza, ni meza cyane, arafasha kandi akongera agashimangira ibyo tuba twafashe umunsi wose twiriwemo. Bizagenda bigufasha nubwo siporo wenda waba zazindi twita ko zikomeye utazishobora, nibura ukagerageza gukoramo ka kandi twita ngo ni kamarishi, ukagakora nako nibura umubiri wawe ukagaragara ko wakoze muvuma atari yayindi yo kugumisha. Bumwe mu butunzi ufite ugomba kubungabunga nk'uko urindi byagezweho ni umubiri wawe. Nawe cyane ibyo wagezeho umubiri wawe ku kuntu umeze nawe urawurinda ni kimwe mu byagezweho, ahubwo ni nawe ugomba kurinda cyane kuko ni wowe, ni wowe buzima bwawe, cyane wowe wanyawe, ni wowe ugomba kwita. Oya, Satani niwe ugeze kubwira Imana amubwiye kuri Yobo, yari yajyanye ibintu bye byose, aravuga ngo noneho uzakore ku mubiri we ngo maze urebe ngo umuntu yatanga ibye byose kugira ngo arengere umubiri we. None
rwose urumva satani nawe arabizi yuko watanga ibyawe byose arabizi ko intege nke zacu ziri ku mubiri wacu yes. Naho twatsindirwa biri ku mubiri yes. wacu arawurwanya rero kandi akanagutereramo ukiyanga ukiyanga wiyanze kubera none se umubiri utameze neza ugira ngo wawe wishimye wa kugenda ibicacinda zigwiriya noneho urakangwa n'ibindi cyangwa se n'abantu bakakwanga akuzeho ubwa ukiyanga ni ikibazo gikomeye rero ntituzagere ku rwego rw'uko twiyanga mureke twikunde uzareke impamvu zituruka ahandi ku mubiri ariko ntuzabigiremo uruhare n'ukuri pe mubira uzawe shakire bavuga ngo satani nagutere ngo nawe ntabarije uje n'uzaje gutunganya ugiye uti wa mubiri we ntabarije ntabarije bishoboka ntabarije oya nani ubwo tugomba kuba ari twebwa kawa mugani w'abantu ati ntabari wowe nawe rero ku mubiri wawe ntabari wowe niko bimeze ariko ntabari wowe nabari njyewe ntabari je ntabari wowe rero uno munsi twe twifuje nibura kuvuga ku mpamvu ibiro bishobora kumanuka cyangwa se bikazamuka cyangwa se bikaguma hahandi cyangwa se ukabona nta gihindutse twe turimo kuvuga kuri izo mpamvu tunasobanura no kuri ba bantu bafite kuri ya Rimon ikuntu bayibazagaho no kuntu itandukanye na ya Smoro Rimon ubwo ndibwira ko wenda twabisobanuyeho wenda tuzaza tuyivuga mu buryo burambuye ariko cyane twendaga kuko nagumye mbona abantu benshi banyandikira abandi bibona mu makomenti mu biganiro byagiye bitambuka twakoze mbona harimo ibibazo bimwe na bimwe ari byo uyu munsi navuze ni kasubizeho birashoboka ko hari hurimo kubigeraho ariko hariho nundi wende bishoboka ko yaba arimo gucika intege kandi muri runo rugendo nta gucika intege no gufatana amaboko tukaterana courage kugira ngo ibintu tubigereho buriya ahantu habonetse abantu umwe wenda akagerageza undi umwe bakaba babiri bashobora gutera kuraje abandi batanu bakumva ko bya bintu birimo gushoboka bagatera abandi kuraje 10 bakabona ko bishoboka gutyo ugasanga abantu twese tumaze kumenya ko tugomba kuba bo kuko hari igihe usanga twarabaye abo tutagomba kuba bo bitewe n'ibihe cyangwa se ugasanga nta natwe nago tuzi ikintu bitugezeho ariko iyo ubimenye ukagerageza uburyo byitwaramo ibintu byose birakunda kandi bikaba byiza cyane sibyo murabizi ko mbakunda icyiza nzi icyo ari cyo cyose nakibabwira pe nakibabwira rero ntago byose n'ubundi nabivugira icyarimwe murabyumva ko nzi kuvuga sibyo ntago byose twabivugira icyarimwe ariko gahoro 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 tuzagenda tubivuga kandi byiza cyane hariho nibyo naravuga ariko kubera ko mbona ko hari utuntu tukirimo tumeze nk'utudodani kandi tutagomba kudusitara kandi tutagomba kubisimbuka ngavugane reka nsubire inyuma nako nkakuremo tugendane neza noneho ndibwira ko tugiye kugendana neza sibyo ariko sinabura gusoza Robert dushimira abantu mukomeje gukora subscribe ariko n'uwakoze subscribe kandi kukazogera ariko nka buriya noneho mukongeramo mugasharinga ibiganiro byanjye bikagera kure bikareka kuguma hagati muri twebwe birimo nibura mukabisharinga pana wenda ushaka no kuba ufite izo group niyo washyiraho no kuri state yawe nago byangwa nabisi byo ko mbona ariho abajya babikora Imana ibaho umugisha mubisharinze bikagera kure byamfasha namwe mwaba mumaye support ikomeye yuko ibiganiro byanjye bigera kure atari hano benshi bikabageraho cyane yego rero reka mbashimire cyane kuko mukomeje kunyereka ko turi kumwe mukanyereka urukundo mukadukunda mukakira Robert mukamuhikaze Robert hari cyo wabwira abakunzi bawe bagukurikiye ntabwo nakibura pe ndabashimiye cyane kuba babashije kudukurikira kuba bazagomeza gukorana natwe mu buryo bwo gusharinga ibiganiro bikagera kuri benshi bakumva izi nyigisho bagatanga ibitekerezo bagashyiraho like za comment ibyo byose n'abantu rero umutungo ukomeye cyane twese dufite ntukajye ubyirengagiza n'abantu so ujye ubaha agaciro iteka ryose kuko buri gihe cyose nibo batugoboka nibo badushyigikira nibo
twishimira nibo batumara ubwoba nubwo hari n'abari aribo badutera ubwoba ariko nanone nibo batumara ubwoba ako kantu karashekeje abantu nibo badutera ubwoba bakanatumara ubwoba cyane rwose ariko tugomba kubumarana tukanabuterana kuko niyo si turimo ariko byose tukabinyuranamo neza rero reka tubashimire kubw'umwanya wanyu mwaduhaye amahoro y'Imana abane namwe God bless you.